Ntabwo nari nzi ko uyu munsi turateranira ngaha. Uwiteka Imana yamfashije mu mayira. Naje guhura n'akabazo, mpura n'abantu batemerewe kubona inzoga, kubona Knowless. Baramfungisha da, ubwo bari bantwaye. Yesu ashimwe kuba ngeze hano amahoro. Ariko uwo mudiyakono uri gukorora nasohoke, ndashaka abana. Uwiteka Imana ashimwe cyane. Abibuka neza, muribuka ko ku munsi wa karindwi Imana yaruhutse. Ababyibuka muzamura amaboko cyangwa mwandika aho hasi amaboko gazamuye, byandike ndahita nkubona, muntu w'Imana. Uyu munsi rero naje nipambye. Iyo bavuze kwipampa, uhita ubona akazungu, umupasiteri wipampye ufite inda, ufite inda yahawe n'Uwiteka kubera umurimo w'Imana akora. Uyu munsi tugiye kureba ukuntu Imana yashize Adamu na Eva muri Edeni. Oya, ni Adamu gusa, Eva ntabwo yari yaje, ntabwo yari yabonetse, yashizemo Adamu. Umutwe w'amagambo uravuga ngo Imana ishira Adamu muri Edeni ya Kirisi yize, ntabwo ari iya Kirisi yize da. Ubwo twageze ku gice cya kabiri, ariko ikibazo cy'amarinete naco mugishake, ntabwo ndi kubona. Uko niko kuremwa kw'ijuru n'isi. Ni ku murongo wa kane, igice cya kabiri itangirira. Ubwo byaremwaga ku munsi Uwiteka Imana yaremeyemo isi n'ijuru. Ariko uwo muntu uri gukorora ntababye mu musore, ari kwisha iteraniro, ntabwo mubyumva, ari kwisha iteraniro. Ubwo turakomeje. Kandi akazi kose ko ku musozi kari kataraba ku isi, nta n'akazi kari gahari ku iyo si. Nababwiye nako banditse ko yari isanzure. Ku bantu mwibuka neza, mu bice byashize twarabibonye. N'ikiremwa cyose cyo ku gasozi cyari kitararuka cyatsi, kitararuka cyatsi. Dukomeze, ubwo baribeshe, kuko Uwiteka Imana yari itaravuba imvura ku isi. Yes, Uwiteka Imana ntabwo yari yakazanye imvura kugira ngo biruke, kandi nta muntu wariho wo guhinga ubutaka. Ya bize byumvikana, Uwiteka arakoze cyane. Ariko igihu cyavaga mu isi kigatosa ubutaka, ari icyo gihe igihu cyarabaga, Imana itararema imvura. Uwiteka Imana irema umuntu mu mukungu wo hasi, kandi kugira ngo yarakina. Imuhumekeramo. Mu mazuru umwuka w'ubugingo, umuntu ahinduka ubugingo bugize ute? Buzima. Ariko indiri kunjya kandi ndaje dukomeze kamanze nikiranuke n'umubi, ndaje dukomeze.